batso bitabangira iminega y'indeko horishindire kugenda mutsindurira yumva ntiti ikabarwira mirire hamije minega rwamirindi yampabukuruga mba ntiyega Yesu Yesu ntiyimirwe kabashe buja w'impano. FPR oye, ubumwe, demokrasi, amajyambere, oye, oye, oye. Murakoze nyakubahwa chairman, nanjye nishimiye kuba ndi muri Nyarugenge, nkaba mfatanyije nabo kubakira uyu munsi, natarinda umwe mu bantu baje I Kigali vuba. Turaza kubigiraho mu kanya. Nimwe mu bantu iyaba ndi umurokore nakabaye njya mu rusengero ngatanga ituro ry'ishimwe yuko nageze I Kigali. Waje I Kigali ryari Abdala? Turabigeraho. Nakantu kakabanga ntari natanga mu buhamya. Natalie, ukunda kuburi muri sport. Kimwe mu bintu nabonye ngera I Kigali bwa mbere mbese nje kuhatura muri iyi minsi ni ibikorwa bya sport. Ya nkubona kenshi uri muri volley wa wasarishije ariko n'igikombo banza bitameze neza. Urumva sport ya kurwaza umutima ariko tubirimo kandi igikombe tuzakizana. Dushimire chairman ku bikorwa bya sport yaduhaye. Reka mpumwanya Natali atubwire uko sport igenda ihindura umujyi wacu. Nibaza ko Sandrine yabivuzeho twa dufite hano Nyarugenge Pele Stadium nyakuba chairman mwavuguruye harimo na club Rafiki aho abajene bakina basket ariko ngiye ndashaka kugaruka ku kintu gikomeye mwatukoreye nyakuba chairman uko musohoka mukaduhahira mwatuzaniye BK Arena. BK Arena ituma tubasha kuzana ball hano mu Rwanda kandi umwaka utaha hazaza championnat y'isi y'amagare UCI 2025. Ntabwo bisanzwe kuko duhora turi aba mbere muri Afrika, n'ubwa mbere iyo championnat y'amagare izaba ije muri Afrika
kandi muhora mutuzanira ibyo kuba abambere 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 turabigushimiye nyakubahwa chairman ariko ntago tubikorera icyo nuko iyo mwazanye za championnat za balle haza abashitsi bakasiga amadevize hano mu Rwanda n'urubyiruko rukabona kazi turabigushimiye nyakubahwa chairman reka ngushimire n'ikindi gikomeye nge na Sandrine tubiziranyeho turabashimiye umuco wa sport watuzaniye mu gihugu abagore dusigaye twiruka kuri tapi vert ndetse tukanaterura ibyuma turabigushimiye nyakwa chairman ariko Abdallah tubwire ibyo muri health mu buzima ubudasa dufite FPR oye bumwe demokrasi amajyambere oye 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 mu buzima turi Nyarugenge abantu bose bareba muri kiriya gice harimo ibitaro bya Nyarugenge ni ibitaro bishya byubatswe muri iyi myaka 7 ariko nk'umuganga biriya nibyo bitaro twoherezaga abarwayi mu gihe cya covid abantu benshi bahaboneye ubuzima muri biriya bitaro nyakwa chairman twubaka infrastructures nziza tutazi bizaba ariko bino bitaro byaradufashije cyane byakijije abanyarwanda turabashimenya kwa chairman icyongereyeho ubwo navuze kuri covid covid byari byago isi yose yagize ariko muri RPF akenshi ibibazo tubikuramo bisubizo muri covid isi yose yabuze inkingo murabizi hari inkingo nyinshi ku isi ndetse abanyafrika twebwe n'abanyarwanda turimo isi ikatugenera ikadusagurira tukazibura bamwe bakazibura ariko nyakwa chairman mwadushakiye inkingo nziza ijya abandi bose bagafite ibibazo hanyuma ikirenze icyo ku isi abantu bose batinyaga gukingirwa inkingo zibonetse nyakwa chairman yakingiwe mu bambere twese tumugenderaho turemera gukingirwa ikirenze icyo ngira ngo muze kuzamura amadrapo mwese nyakwa chairman yaravuze ati ibintu byo kutugenera inkingo nk'abanyarwanda nk'abanyafrika bakaba baduha n'izitadukwiriye tugasabiriza ntabwo bizongera ariko ugaruke kuri icyo kintu wowe waje mu mugi ryari ubundi njya ntinya nari natinye kubivuga ngo abajene batancishamo ijisho ariko nyakwa chairman njyewe natuye i Kigali bwa mbere nkimara kujya kuri yellow paper ntabwo nari nzi ko nge nzatura i Kigali urumva njyewe nari naranyuzwe n'icyo nari narabaye cyo njye nari nararokotse intambara z'abacengezi ndi hanyuma ibintu umuntu aba atazi ko bizakunda muratwigisha umaze kutwigisha ngira umugisha niga ubuganga mba dokiteri ndakomeza mu mwezi w'ibitaro numvaga birangiye nzatura i Musanze nkahasazira munshyize muri yellow paper nza gushaka aho natura i Kigali njye nishimiye mu bantu bishimiye i Kigali niyo mpamvu abajene bajya bambona muri comedy muri musique muri gospel and host mba ndimo kumenya i Kigali ni nayo mpamvu nawe nakubajije menya ko wahuvukiye mu buhunzi iyo nawe yavukiye mu buhunzi ariko nageze hano mbere yawe ariko ngo yaje arataha muri iyi generation iyo turimo nyakwa chairman twebwe turi generation turi urubyiruko tuzi neza amateka y'u Rwanda tuzaho twavuye tuzi naho tujya buri iyo batubwiye gutora twebwe twumva icyo bisobanuye no gukomeza aho igihugu mu kigejeje nyakwa chairman kandi turi generation itazigera izana ubutesi itazigera ibatererana tugomba kujya twiyemeje ko tuzajya tujya ku rugamba rwose ruhari hakwa kundi mwatumyeho abanyarubavu ngo baryame basinzire turifuza ko generation yacu tuzarwana urugamba tugakora akazi neza namwe mukagera igihe mukaryama mugasinziranya kwa chairman hari message abajene b'imusanze babwiye chairman ngo nihagira umuntu uzana ibibazo ku Rwanda abajene bivane ngo azamugira gute
bazamugira gute natwa abajene b'inyarugenge bo mu mujyi tuzaba turi kumwe n'abajene b'imusanze tuzabagira gute tuzabavuna nyakwa chamani haba muri science muri medicine muri military skills urubyiruko dufite uyu munsi turiteguye turiteguye namwe muzagira igihe muryame musinzire turabashimenya ko bacamana Nyakubahwa Chairman nabwo ari twebwe baje kumva ni mwebwe bashaka kumva ariko nashaka gusoza ku kantu gatoya kuko turi mu mujyi hanze y'i Kigali babita muzehe wacu ariko i Kigali dufite umwihariko iyo twabonye wamutse umupaka ukaba ugiye mu nama apana manama nkuko mwatwigishije